Abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice cy'ubushize Josiane yabwiraga Neri ko akwiye kumvisha umutima ko Gafarasa atari umwizerwa. Neri wamubwira ko bigoye kuko bari mu myiteguro y'ubukwe. Sugira we yashima Gasoso kuba yarabashije kurenga amateka y'ababyeyi yamuremereraga maze agakomera, none akaba amufasha nawe gukomera mu kibazo nk'icyo yanyuzemo. Kubitaraho Gasoro arwariye se ko batamuriza yatabazaga abaganga ahangayitse bikomeye hari habaye iki? Reka ntangire mwiyumvire. Josiane, karame bahe. Ihanganurana niwe biragaragara. Ndananiwe byo bahe. Ahubwo iki gisorori cy'amukecuru cyari cyaje n'injye mu kijyana aho kigomba kuba. Nikibe kirangaho kameza ndakijyana mu kanya. Busugize neza kubanza kunyura hano twari dukeneye kumenya aho Gasoro yaramutse. Ameza ate sumuvandimwe. Turashima Imana imashini izongeye kugaragaza ko ari muzima nubwo nubundi akiri muri koma. Yo. Imana ishimwe buriya amaherezo n'ibindi bizaza. Ndabyizeye. Ubuze ukuntu hano hararicitse igikubo ko batamuriza yatubwira ngo Gasoro aritahiye. Tekereza rero gihe wamurebaga dufitanye ubumwe bw'umubiri n'umutima. Ntabwo aroroheye birumvikana. Bahe. Nibajije ukuntu mu kanya nk'ako guhumbya mpindutse umupfakazi. Numva ni nk'aho isi ndangiriyeho ndanegekara bikomeye. Ariko nubu biragaragara ko watesetse. Naho naramuye. Ayiwe. Ngahore. Mukecuru se byagenze bite kandi? Mukecuru n'amahoro? Josiane we. Karame. N'amahoro ntayo. Sinibikira. Maze uramubonye. Ihangane basi mukecuru. Ubwuzi ukuntu byara yimugenda kibwa batamuriza hamagaraga avuga ko Gasoro ageze ku isaha ya nyuma. Mukecuru. Reka ngufashe wicare. Ayiwe. Ubwo ngeze hasi mbaye mbonye agahenge. Komeza umbwire bahe. Nti byagenze gute? Naha. Mukecuru ubwo twatubuzera. Ubwo bahize yabivugaga. Ndakumva mukecuru. Ubwo batamurize yahamagaraga. Avuga ko Gasoro ageze ku isaha ye ya nyuma. Usoka yanjye uhorageje urutirigongo. Mbona ibikeze ikeze ubundi nyoberwa hondi. Iyo namuba hafi abaguye n'abakavunagurika da. Ariko urumva bigenda byoroha nibura. Rusoka iragenda impa agahenge nubwo itarahagarara burundu. Ariko do. Ahangaha ndumva umugongo urimo ikintu cy'ubutuga. Yarayataka. Ugira ngo nasinziriye se? Oye, se utasinziriye bahe. Ewe pore mwese, nako twese ndabona tudukomerewe. Ariko ngise uko hari umugongo gusa byatumye nasinzira hari n'ikindi. Iki kise kandi. Ijoro ryose naraye n'inginga mu nyemanzi ngo niba ari ushaka kwiyegereza Gasore. Atubabarira bamuretse maze azanza muke ndetse akire. Abanzarira abana be ku nyungu z'umuryango. Ariko umukuru aba ari mukuru koko. Ibyo ngo mbyibuke se? Ahubwo si ibyo barimo bumvaga bifite umurongo mukecu. Utiki? Ibyo barimo bifite umurongo. None si cyavuyemo ntiwakibonye Gasore ntiyazanzamutse nubwo atararambura amaso. Ariko mwaba ari muti. Mariza na Jimmy. Turakumva. Umva ko ya nkuru yavugaga ngo rubyiruko hazaza hategurwa none yatwiye. Iyi dufite ku meza yo nisohoka hazakongoka. Iyi ni umuti. Urubyiruko rurashaka ibyihuse kandi rurambirwa vuba. Mari, kora ha rwose. Uyu mutwe w'inkuru watanze niwo rwose. Iyi nkuru izazamura ibiganiro bishyushye hagati y'ababyeyi n'urubyiruko. Ahubwo se buriya impamvu zaba zitera urubyiruko gushaka ibyihuta no kurambirwa vuba zaba ari izihe? Urakoze kwibaza icyo kibazo. Bukibitse mu kanya turasanga urubyiruko runyuranye ndetse n'ababana narwo baduha amakuru. Uretse ko natwe twabyibaza nk'uko Marize yarabitangiye. Reka mbere kubaza abandi urabanza ukibaza. Si nk'ibyo byose se? Njyewe rero mpere kugushaka ibyihuse. Mbona bituruka kugushaka buri gihe kubaho uko abandi babayeho. Mbese umujene yabona mugenzi we ateye imbere byihuse akumva agomba kubona nk'ibyo nta gushaka kumenya imvune n'inzira ndende yanyuzemo. Aho kumwigana muri byose wagahitamo guteka imitwe y'amoko yose harimo n'ubujura bushingiye ku buriganya ngo babeho kimwe anyuze mu nzira y'ubusamo. Si nk'uko bamwe mu bana b'abakobwa usanga aho gukoresha amaboko n'ubwonko bashaka gukirira mu kwicuruza se? Bugacya babyaye abatarateganyijwe ibibazo bikaba abantu uruhuri. Abahungu baticuruza se?
Nge ndashaka kugira icyo mvuga ku kurambirwa vuba. Yego mari tubwire. Kurambirwa vuba birimo birazambye ahazaza h'urubyiruko bikomeye. Ee cyane. Hari nk'abana bigira akagarara bakanga kwiga bashyizeho umwete cyangwa n'amashuri bakayata ngo bakuru babo bayarangije mbere yabo ntacyo yabamariye bari mu bushomeri. Nyuma bakazisanga bashakira imibereho mu mirimo igoye bikabije kwera ko batakaje icyerekezo cy'ubuzima bari barimo cyabateguriraga ahazaza heza. Mariza avuze ku bushomeri nyibutse abajene bamwe biboneye uburyo bwiza bwo kuva mu bushomeri muri iyi minsi. Cyo tuvuga ibibi tuvuge n'ibyiza. Babigenza gute? Bo, akurikije ibyo yize, umujene agira cyagashaka hakenewe, agasaba stage yo kwimenyereza umwuga, agakora adahembwa akizirika. Iyo bakeneye abakozi siwe baheraho. Na bwa bunararibonye basaba kuri CV y'ushaka akazi, ababubonye mu cyayengerega. Cyane rwose. Ariko Jimmy ntabwo uri hano. Nanjye ndabibonye. Jimmy, bite? Umutwe wancitse wigira mu bibazo bya famisha. Yo, ihangane bandi. Courage bro. Mumbabarire kuvanga. Ikibazo dufite, turifuza gusiganwa n'igihe papa kabagwa vuba. Ariko yankungangira nkugira dufashije gushakisha. Ntabwo irimo kugwira. Ko abantu bitanga guko bishobokara, reka turebe. Ariko murabizi, mureke tubanze dusoze ibyo twarimo. Uti kimari, ikibazo cyanjye ntabwo gihangayikishije rero. Ahubwo mureze arebye muri telefone mbona abaye nkubikanze. Mureke mbabwize ukuri. Nari ngerageje guhunga comment mbonye ngo namwe mutayireba, ariko ubwo nta kundi. Iravuga iki se Mari? Barongeye, harimo amazina? Ngo ni Kanyabumanzira. Uyu muntu abaho n'izina yise. Nta cyiza nko kuba ruvubura rwaye. Nibura binyuranye n'ibyo yakoze kera akiri umuyobozi. Tekereza ariko. Ndebera se ahubwo bayilike inzu ukuntu ari benshi. Ndebera noneho yuko yanditse. Ruvubura ntiyakabaye yarabyaye. Yakagombye gupfa burundu ntasiga impyisi zimukomokaho. Ku mana yanjye koko. Muri make arifuza ko njyewe na Sugira twapfa. Njye nsigaye nicuza impamvu tutigumiye mu mahanga kure ya papa w'amateka mabi. Uyu shahu wivuga gutyo. Ihangane basi. Kumira shaje nyine. Umujura! Humura mukecuru! Humura rwose! Ese niwe Shanta? Ni njyewe, mwiriwe. Wiriwe nawe? Uzi ukuntu nkanze? Yo, ihangane. Ukoze neza neza ku kinyita cy'umwenda aho napfunditse utunoti twanjye tubiri. Umutima ujya mu mutwe. Utwo tunoti si ubwo ni utwangahe? Ariko urashaka rero kungira umupfu nk'aba bana bajyaga babaza ngo iwanyu mwarariye iki bakakivuga? Ubwo ibyo bintu byibutse ute? Mwarariye iki? Umusagara n'ibizumba. Nawe wari mu isoko rero? Hari utwenda tw'abana twari twaratondorotse, nari naje kutudodesha. Abo buzukuru banjye se bameze neza? Bameze neza, barakeye, barakina. Nuko shenge nibakomeze bakure bajye ijuru. Urakoze mubyeyi. Usetse iki mbe mukecuru? Ubwo mba nibutse ukuntu Princesse yigeze kuba yanyikundiye, akambwira ngo uzajye kumesa umutwe avanemo isabune. Avuge imbi? Ako kantu ntabwo wari warakambwiye. Yewe. Ubwo rero wakubwira ukuntu ngize amahirwe nkakubona. Uwashakaga rero? Maze nateganyaga kuva hano ku isoko nkanyura mu rugo nkakureba. Uwashakiraga amahoro ariko. Yewe. Nari kubanzanywe no kukubaza amakuru ya gasore. Ko wari kunyura mu rugo tukaganira si bibi, kuko nanjye mba nkumbuye ibiparu byawe. Ariko si kuki watekereje kuza kumbaza amakuru ya gasore aho kujya ku bitaro ngo umwirebere? Araho ariko muri rusange kwa kundi nyine. Araho imashini zigaragaza ko ari muzima nubwo atarakanguka. Imana ikomeze imurinde. Naho kuvuga ngo najya aho arwariye se, kujya aho gasore arwariye bisigaye binsaba kugenda nikandagira. Wikandagira si kubera iki kandi mwarabyaranye? Ntuzi se ukuntu muri iyi minsi bahize asigaye nyikomye bikomeye? Cyangwa ibagiye ubwo aheruka kukubwira ngo mujye mukora uko mushoboye singere iruhande rwa gasore ngo ntazamuhitana? Uwakubwira ukuntu arya amagambo y'ubugoryi bahize yavuze yambabaje. Yarambabaje. Ngaho mbwira rero umuntu wavuze amagambo nkaryo ngeze aho gasore arwariye tukahahurira wenyine akanyikubana akampotaza. Tekereza rero ku buhangayikiye gasore ariko utabasha kumugira iruhande.
kubera umuvandimwe wera ariko nkawo ubana nabahiza umunsi kuwundi n'ikihe kibazo yaba afite kimutera iriya myitwarire idahwitse nanjye buri ibyo abahizi byaranyobeye umva imyitwarire nk'iriya ntayo nigeze ngira ngo tuvuge ko ari giye yaba yikomoraho nyamara nuko uzajya ucunga yatuje mubasha kuganira ukamugira inama kuba hajunditse ubugome s'ubuzima hari uko se mba ntageze Chantal kera abahizi yari umwana twumvikana tukajya inama ikuzura none sinzi byakibanye mu mutwe we yaba byaranakibanye wa mugane wawe Niba abantu basigaye batinda mu busiri bateri bikabatera guhora banduranya simbizi. Mukecuru nawe rwose. Ese ko wafunguye atete inkweto ukeneye kuruhura ibirenge nkutaneye kama mbiri mayido? Witandure. Oya wikivuna nta kibazo manyo. N'ubu ndumva nisanzuye. Uzagize kanguhe keyari. Ibi ni ibiki da? Kandi wasanga utabona ukuntu urimo kukureba guhumbya bikanga. Kubanza udukundo. Igira uti ikibatsi cyarwa ahubwo. Ntunyirire ndumva ibya byarenda igipimo da. Ikikira wita kanyota. Nibyo. Kubuzima bwacu. Kubuzima bwacu. Manyo umva ko bagira ngo iki muhumuro bumanzi nyagacu ibugo irusangi uyu mutobe ni uwa mbere n'ahandi wabona pe nibyo ariko ni mugiye aho hose ko nta manyobwa ikibasumba ikibabwira uhaba none se mayido ndakumva uyu mutobe ndumva udiyose nk'iki ubuse navuga kuryoshye nk'ikira kugizwe n'imbuto nyinshi buri zose zikaba zazanye uruhare rwazo mu kuwo buryohe kuryoshye nk'iki koko udatwate nkuko peze ngaho se udica biryoshye kimwe ikimbwire rwose niba wubasha kukimenya udataka kumbwira ko uyu mutobe utaryoshye nk'akaya yamanyobwa ariko nk'uwo mutwe wanjye warihera ibyo uvuze nibyo neza neza we nibyo pe tekereza ariko ukabivuga nta mvura y'amabido nk'usaho koko mbega umugabo mfite hano burya rero imana ntabwo ari umuswa iyo yakunshyize uruhande ngo uzajye unyuzuza nk'ubu ugiye kunkopeza nanone unyobora uko mbigenze imvura y'amabido igwa mu makaritsiye yose icyarimwe yo kuyisaparayinga byakurushye ubwo rero urayigutse igenda itaduka itaduka manyobwa rwose uruhaguruka nikurikira nditeguye rero heza hakwitaba mwa hano kuduta mwa hano kungoto mwa mwa akanyuma kuduka ugutwa mwa kabudicyo genda manyobwa rwose iri soko y'umunezero utaboneka ahandi kabudicyo aha ubu noneho rero hari ikintu nifuza ko twaganiraho ku nyungu za twembi icyo kintu kirakaza neza rwose ngo uteze yombi tibanga wanjye rero ndakumva urabizi sinazunguruka kandi iterambere ryayo ririhuta yego kandi utadungurukanye n'isi iragutsika ubwo ariko wuganisha simpumva unyodosore nabyuka nk'umugabo nkunda rero ndakumva hari umurongo nshaka kuzajya ugenderamo mu rwego rwo kudendana n'isi ukuzunguruka ntabwo ukwiriye gusigara inyuma nk'ikote manyo urashaka kuvuga ko hari wabonye abandi bagabo bakeye kundusha ku buzima bwacu gafara ku buzima bwacu shashariye ese bitekuza nkaho utishimiye hano hantu nagusabye kuduhurira ikingenzi se si uko tuganira nere ntarebe rwose gafara karame vugisha ukuri aha hantu ntiwahakunze erega bibaye ngombwa twanakwimuka ariko umutima wawe ugatuza ariko ndatuje rwose cyangwa hari ikindi urimo kumpisha ahantu umubano wacu ugeze uracyanyishisha impamvu wakomeje kubona asa n'udatuje rero ukimbira gushaka kuduhura umutima wanjye hahise hishushanya isi ya twembi inyuranye n'iyo turimo ubu ugushatse kuvuga iki ese njye mu bisa nk'inzozi nkubona uri kumwe nanjye turi ahantu hafi y'amazi tumva byari byiza tureba mu cyerekezo kimwe tunagutubuye mu mazi twumva uko bivuga neza mu gihe cyose twamaze muri iyo si ntitwavugaga haganiraga imitima gusa ubu niko twakibugaga tukarebana mu maso tugahoberana buri kanya ese ko ndeba nk'ushaka gukabya inzozi twicaye ku karubanda ukanyago kibangamira amababa y'urukundo kirakagenda kizabone gusa hari icyo namenye kiyongereye ku byo narinzi yego uzi kuryoshya urukundo nari nakwereka icyiza sheri ibyiza biri imbere imana ibyumve mbaye nshimye ubu kandi wasanga utekereza ukwezi kwacu kwa buki kuzamara iminsi 30 gusa kwezi si ukwezi nyine si iminsi 30 ukwacu ko kuzamara amezi menshi ra ubwo se nitwigumira muri buki tuzatungwa n'iki mugenzi wanjye icyo uragitekereza wanyumvise nabi icyo nashaka kuvuga ku buzima bwacu buzaba ari ijuru rito Icyanyereka kizaba kiranga iryo juru ryacu rito cyambere uri munsi ukeye uzajya uhora ari mushya
kuri nje umuseke uzajukeye umutima ukereye kugukeza aha uyo ni gafarasira uzajukanuka murangamiye uramutsuguza ubwozi yo mutima ubwire nabahomvu umva niba aho uzahura number 1 wow uzajya umenya uko gasusuruko gasimbutse gasatira saa sita inyana zizajya zisubira isuka abaswa mu rukundo bataye ibyabo bareba ibyacu nari ko imyoje bite turacyari kumwe urambabarira muri njye mu buryo butunguranye hahise hazamo ishusho yawe uhobeye Josiane nkubwira ariya magambo wambwiraga toka satani nari umbabare ntiwongere kuvuga izina ry'iriya maca kandi ahubwo hari amakuru nkeneye kugira icyo uyambwiraho nkamenya niba udafite indi mebyiri amakuru ateyade iki kibazo niriyenda kubaza agafarasi gisa n'ikiremereye se ubu ni ikiyi naho ubutaha iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official ukahasanga ibice bya Musekeweya. Amahoro y'Imana aho muri hose nshuti mwese muduteze yombi. Mu cyumweru gishize abohereje ubutumwa benshi bagiye bagaruka ku rugendo rw'imyaka 20 Museke w'Imaze ihita kuri radio. Kuri mugoroba turabagezaho ubumwe muri ubwo butumwa. Mukabi Kino Dorothea utaravuze aho aherereye yaranditse ati isabukuru nziza abahanzi batugize bashya muri imyaka 20 ishize muduhugura. Ni ukuri uwavuga ibyiza bya Museke we ntiyabirangiza. Mwubatse imitima ya benshi nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Mwatuyoboye inzira y'imbabazi ubworoherane n'ukundo. Hari imbuto mwagiye mwerera babakurikiye nanjye ndimo. Nagiraga urwango rwandenze nkumva ntababarira wampemukiye ariko inkuru ya Shemana Batamuriza yangize mushya inkuramo wa mutima nari maranye iminsi ishyiramo uwo kubabarira no gutega amatwi abandi. Mwarakoze mwarakoze nongere nti mwarakoze. Icyo nisabira gusa nuko mwamara indi myaka nk'inshuro 5. Uyu mukunzi asoza ati erega ntacyaruta kubana mu mahoro. Uwitwa Alfredi wehe ati Museke weya wagize benshi nararibonye wakwicaye ku birenge akabangurira amatwi kukumva akaguha ikaze mu mutima uzirikana yaramenye aronke hahora iziri herezo ati sindi umusizi ndabasangiza isa n'icyanga cyayo isabukuru nziza abanditsi bakinyi namwe bakunzi ba Museke weya nkunda Imana Stefana Kamoso w'Inyamagabe mu murenge wa Canika we yaranditse ati mu by'ukuri muri isoko mvomaho ubumenyi n'impanuro nziza ese navuga iki ko muri mudasumbwa mu myaka 20 mwatwereye imbuto mwatubereye ivomo tuvomaho tugashira inyota mwatubereye inzira y'umwe n'ubwiyunge n'ukuri rwose impanuro mudwaze tugiraho zose ko zakabaye hatavuyemo n'imwe sinzabatenguha nzakomeza kuberera imbuto aho nyura hose Sami w'ikibangu ati nishimiye cyane kwifatanya na Museke weya mu kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 nakuze ababyeyi banjye bakunda kumva Museke weya mu muryango wakarangwa n'urukundo kubera kuzirikana inyigisho nziza zayo ati nanjye nanyuzwe n'inyigisho nziza muduha kuko kuri uwo Museke weya yangishije amasomo menshi harimo ikinyabupfura gufashanya gushyira hamwe gukundana kwiteza imbere n'ibindi Mr. Origene w'Inyamagabe yaragize ati rwose inyigisho mutangaze tugiraho kandi zahinduye byinshi gusa nezezwa n'uko mutwigisha mutarambirwa natwe ntabwo tuzabakoze isoni ahubwo tuzaberera imbuto muri imyaka 20 ishize Museke weya yanyigishije byinshi nko kwicisha bugufi ubaha buri wese gufasha abababaye guhinduka mu myumvire ubunyangamugayo n'ibindi byinshi ntarondora ngo mbirangize uyu mukunzi asoza ubutumwa bwe ati murakoze kandi Imana ikomeze ibongere imbaraga mu byo mukora byose ubutumwa bw'uyu mugoroba reka tubusoreze kubwoherejwe n'umukunzi wa Museke weya witwa Murangira Cedric wagize ati mboni y'ikinamico yaratanze umusanzu ukomeye ndibuka kera nkitangira kuyumva ndi mu mashuri abanza nkumva neza icyo bashaka kwigisha ariko uko nagiye gikurikira namenye neza ko bigisha kubana neza no kwirinda amakimbirane nakunze cyane inkuru ya Shemana Batamuriza ukuntu yangishije kwihangana no kutita ku macakubiri ndibuka ubwo nyina wa Batamuriza azana inka amubuza gushyingiranwa na Shema ngo ni umunyabumanzi
ariko akamwima amatwi byansigiye somo rikomeye nange mfite amateka sana byo n'ukuri mukomeze mutwigishe haraho mwadukuye hari naho mutugejeje ubwo nibwo butumwa twabahitemo kuri mugoroba abanditse mwese arabo dusomeye ubutumwa nabandi benshi tutabashije gusomera ubwabo kubera umwanya utabitwemereye mwese mwese mwarakoze kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga Mitsingeleza mauru, muzitangwe.